What do you think? Is it a future you're ready for? Bese niki mutekereza? Aha hazaza murahiteguye? You may be surprised to learn. Mushobora gutangazwa no kwiga uburyo cyahazaza tutacyategereje ahubwo tuhari mu munsi. Buri kimwe mbonye muri iyi video ni ikoranabuhanga riri hano uyu munsi. Artificial intelligence. Ubwenge bw'ubukorano bwafunguye uburyo bushyashya bwo kugenzura ibitekerezo bibera mu bwonko bitigeze bibaho mbere. Mutekereza byinshi ku bijyanye n'ubwenge bw'ubukorano mu myaka mike ishize twari hano Davos tubuvugaho kandi twamaze isaha yose tuyivugaho ariko dushaka kubuvugaho mu buryo butandukanye n'ubwo twabivuzeho kuko ari bwo buri kuduhesha ubushobozi bwo guhindura ibitekerezo bibera mu bwonko nk'ibyo utekereza nk'uko wiyumva kandi byose bishingiye ku makuru kandi amakuru niyo atanga uburyo bwo guhindura ibi bitekerezo ukoresheje ubwenge bw'ubukorano bushobora kujya butubwira ibintu birenga igihumbi bibera mu buzima bwawe bwa buri munsi wenda ntabwo ndi karikatirise ariko bushobora kutubwira nimba wishimye nimba unaniwe nimba ushonje nimba n'ibindi n'ibindi bibera mu bwonko bwawe ariko wambaye akadivayisi gatoya k'ikoranabuhanga hari umwihariko uzajya umenyekana w'ibintu birenga igihumbi bibera mu bwonko bwawe hakoreshejwe EEG cyangwa se uburyo bwa elegitoroniki cyangwa se AI akadivayisi gatoya ugomba kwambara ibi mubona hariya ni imikorere y'ubwonko bwanjye ariko nawe nambaye akadivayisi gatoya ntabwo turi kuvuga ku bijyanye na divayisi zigiye gukorwa zigomba gushyirwa mu bantu mu gihe kiri imbere ahubwo turi kuvuga ku kijyanye n'utu device dutoya abantu bambara ahantu hamwe cyangwa se muri indi ishyikirana ahantu hamwe mu bwonko bwawe bigiye kuba bifite imbaraga kandi bifashwa kandi bikoreshwa cyane mu guhindura kugira ngo ubihindure ubuzima bwacu bwiza bizajya biduhesha uburyo bwo kumenya ibyihebe no kumenya no kuvumbura uburyo bw'amabanga abantu bagenda bandikirana